Navuga ko hano umukino wari umeze neza muri rusange kubera ko twabashije gutsindwa igitego hakiri kare, abahungu babasha kuva mu mukino muri iyo minota itanu tugeza ku bakaruma muri minota ya kabiri, twabaha amabwiriza y'uko bagomba kuguma mu mukino umupira ni minota 90. Ibyo twabashije gukora twihariye igice cya kabiri cyose, navuga ko cyabaye cyiza kuri twebwe, kikaba kibi kuri APR nayo yabashije gukina igice cya mbere, natwe ntitwabashe kubyitwaramo neza. Ariko muri rusange nashimira abasore uburyo byitwaye, ariko umukino nyine urangizwa na resulta, ntabwo tubashije kubona resulta ku mapenaliti, ariko abasore nabashimira muri rusange. Navuga ko n'ubu turacyari imbere, hanyuma ku kibazo warumbajije cy'abakinnyi, navuga ko ni abakinnyi ubundi match yabo ya gatatu, twe tumaze gukina match bakinnye match 15, urumva ko birasaba igihe kugira ngo biadapte, bamenye uko Musanze ikina, bamenye filozofi, bamenye ibyo umutoza ashaka. Ariko muri rusange hari icyo bafite, hari n'icyo tuzabongerera, hari n'icyo ekipe muri rusange bashaka ko dukina. Ntekereza ko hamwe n'igihe hari icyo bazadufasha. Koci mukunda porogarama imikino myinshi muri shampiyona cyangwa se mu Rwanda yegeranye, ubu waje mu irushanwa ry'ubutwari, harimo ufite na shampiyona yari yasunitswe. Iyi mikino ntabwo igiye gutuma wenda biraremerera bikaba byanatuma nyine n'umuntu ava kwegera ku buryo intego zanyu zikomeza gukoma mu nkokora. Ya, navuga ko kuri Musanze ntekereza ko irushanwa ry'intwari kuri twebwe risa n'irangiye. Ahangaha bazakina finali ku wa kane, twebwe nta wundi mukino, ubwo turategura umukino wo muri weekend. Ariko muri rusange imikino myinshi ntekereza ko iyo ufite effectif nyinshi biragufasha, kubera ko ushobora gukora rotation. Ariko iyo ufite effectif ntoya irumva wagirira ibibazo, kuko ubu turi na effectif imwe, imvune zishobora kujyamo wenda iyo atari muta ya recuperation. Ariko iyo ufite effectif nini ntekereza ko rimwe na rimwe ari byiza. So ni kote positif ni kote negatif. Ya, navuga ko nk'uko nabivuze mu gice cya mbere, ntabwo twabashije gutanga ibyo twasabwaga. Ariko igice cya kabiri twabashije gukosora, tubaha amabwiriza ibyo batakoze, babashije kugira ngo bikosora mu kibuga. Ntekereza ko rero umukinnyi twasimbuje yari afite ikibazo cy'imyitozo mikeya, kuko ntabwo yigeze akora imyitozo myinshi hamwe natwe. Ntekereza ko ariyo twakoze, yari na remplacement ari tactique cyane, kuko twakuyemo umudefanseri umumediateri wugarira dushyiramo umumediateri wataka. Ntekereza ko rero ari nabyo byaduhaye umusaruro, ariko uko tutakoze remplacement nuko abakinaga ntekereza ko bitwaraga neza. Coach, na kwanza ibibazo bibiri mbere njye ndabanza gushimira kubera ko Musanze yerekanye umupira mwiza. Iriya decision mwari mufashe yo gusohora abakinnyi mu kibuga nyuma ko kiriya gitego mwari mutegereje ko cyemezwa, yari decision iturutse kuri coaching cyangwa ari iy'abakinnyi kuri ku giti cyabo? Ikindi gusatirize mwari mwaje kuri mukinnyi Peter mu kanya nawe tugiye kumubona mu kibuga na nyina Rayon Sports, uramurize ku santaje kuri iyi match kuba atakiri muri Musanze bifite ingaruka ku mwanya. Ya, mereye ku cya kabiri navuga ko niba umukinnyi agize ekipe igize performance ni nziza, n'umukinnyi akagira performance ku giti cye, apo nta kazi kaba kakozwe n'abakinnyi, nta kazi kaba kakozwe na staff technique. Ibyo ni byo gushimira abakinnyi bamufashije kugira ngo abone yavaho yari ari akajya ahandi. Ndatekereza ko n'umukinnyi mwiza, afite ibitego 8 muri phase ale. Ntekereza ko rero yagiye mu ikipe nziza ifite abakinnyi beza, kuko Musanze nayo yari imeze. Hari ibyo rero azatanga, ariko nayo biramusaba igihe, nk'uko nabivuze ku bakinnyi banjye bashasha, yabisaba kugira ngo amenyere filozofi y'umutoza, kugira ngo amenyere amayeri y'abakinnyi bagenzi be bakoresha, kugira ngo byibuze babashe kumvikana mu kibuga cyangwa se amatomatizo abashe kuza. Ariko kuri njyewe muzi nk'umukinnyi mwiza, muzi nk'umukinnyi uzafasha Polisi, hari ibyo azatanga nk'ibyo yatanze muri Musanze. Ngiye ku kibazo cya mbere warumbajije kijyanye no gusohora abakinnyi.
ntago ngiye nakora iryo kosa ndi umutoza ndi umusportifu ibyemezo by'umusifuzi tuba tugomba kubyubaha ahubwo igitego nibyo koko cyagiyemo so ntekereza ko wenda twagomba kwifashisha vale ntekereza ko byatanze n'umusaruro ariko ntago nakora ikosa ryo gusohora abakinnyi navuga yuko rero zimwe mu ntego twatwihaye zo kwitwara neza gusinda match ku yindi ya mbere twayitsinze ya kabiri turayitsinda ntabwo rero twabashije gukomeza mu gikombe cy'amahoro zari zimwe mu ntego zacu kugira ngo byibuze natwe tube twagira aho tugera muri icyo gikombe cy'amahoro tube twanagitwara match ku yindi rero ni idesita niba ushobora kuguma ku rutonde rwa shampiyona nk'uko hari ubivuze ku bijyanye niba twaragomije kuyobora urutonde muri fazare nibyo koko nizo ntego itsinda match ku yindi araho amanota yagumya kwiyongera intego rero no gutsinda match ku yindi hanyuma uko ama match aba yagenze n'ahandi bikagenda bidesida uko urutonde rwa shampiyona rukurikirana akoze cyane kuca uyu musimizi sa murakoze namwe